ndagusaba ntuze gukuraho urushinge kuri iki kiganiro kuko iyi ni indwara ikomeye cyane. Ni indwara ishobora kukugeraho isaha n'isaha bidasabye kugira ngo ituruke muri Korea y'Epfo cyangwa muri Amerika ikugereho aho uri mu Rwanda cyangwa se mu kindi gihugu icyo ari cyo cyose. Isaha izo arizo zose iyi ndwara nawe wayandura bidasabye kugira ngo umuntu mugenzi wawe nawe aba yanduye. Ese iyi ndwara ni bwoko ki? Ushobora kuba atari ubwa mbere waba wumvisha iyi ndwara, ariko uraza kuyisobanukirwa birenze uko wigeze uyumva n'undi munsi n'igihe icyo ari cyo cyose waba warayumvisheho. Turaza kumenya ngo iyi ndwara ni indwara ki, yaturutse he, yaje ryari, yandura ite, ndetse n'ugute wayirinda. Ese iyi ndwara kuki ihangayikishije isi yose muri aka kanya, aho abantu bose bifashe ku munwa bayobewe amayeri yayo? Ese ko bavuga ko coronavirus na sida ari indwara zakozwe cyangwa se virusi zakozwe n'abantu, n'iyi ndwara nayo yakozwe n'abantu? Niba yarakozwe n'abantu se nabahe bayikoze kuziye mpamvu? Guma ku murongo kandi ukore subscribe ahangaho uri ni kuri Mateka TV utaza kuvaho, ubundi usobanukirwa iyi ndwara. Noneho uraza kumenya ngo ni ukubera iki nahisemo kubazanira ikiganiro nk'iki ngiki mu gihe hashize igihe kinini cyane havugwa ibiganiro byinshi cyane bijyanye n'intambara zigiye zitandukanye ziri mu bihugu bigiye bitandukanye, cyane cyane nka za Iran, Amerika na Israel, ndetse n'intambara ziri mu Rwanda na Congo. Ariko kuri uyu munsi tukaba twahisemo kuvuga kuri iki kiganiro tuza wumva indwara iteye ubwoba itandukanye n'izindi ndwara zose wigeze wumva. Indwara ishobora kwandura bidasabye kugira ngo habe hari umuntu wayirwaye kugira ngo nawe ubone uyirwara. Iyi ndwara iratangaje, nta yindi rero. Iyi ndwara yitwa hantavirus. Ushobora kuba warayumvisha ahandi, ariko uyu ni wo munsi wo kugira ngo uyisobanukirwe ndetse usobanukirwe n'uburyo bwo kuba wayirinda, kuko ni indwara idakira, itavurwa, itarabonerwa imiti. Igiteye ubwoba rero kuri iyi ndwara kiri gutuma n'isi yose ihangayika n'iki? Iyi ndwara ni indwara ushobora kurwara nonaha muri aka kanya, mu gitondo kare bugacya warembye burundu, ukeneye abaganga ku buryo utinzeho gatoya wanahita upfa. Ni indwara iri kukwataka bugacya yakuvunaguye cyangwa se yaciyemo umwanya mutoya ukaba wangiritse, wavunaguritse, wahindutse indembe. Ni indwara iri gutuma abantu bahangayika, aho uri gucya mu gitondo ugasanga umuntu wawe wari kuvuga neza, muri kuganira mupanga plani z'ibyo gukora n'ibiki, bugacya mu gitondo ugasanga wa muntu wawe yarangije kugagara neza, mbese yahindutse indembe, aho wirukira guhamagara umuntu umujyana ku bitaro cyangwa se abaganga. Iyi ndwara ni indwara iteye ubwoba kuko ni indwara iri gufata umuntu bidasabye kugira ngo habe hari undi muntu wayanduye kugira ngo nawe ayandure. Gusa ntabwo bivuze ko n'abantu batari kuyanduza. Umuntu yirwaye ari kuyanduza mugenzi we, ariko ntabwo bivuze ngo mugenzi wawe atayanduye wowe ntiwayandura. Apana. Reka twinjire mu nkuru noneho tuyisobanure mu buryo buhagije, usobanukirwe indwara yaturutse, yaje ryari, bubuhe buryo. Ahangaha yari mu ntambara ya Korea mu 1951 kugera mu 1953, ubwo abasirikare bagera ku 3000 ba UN bari bakambitse impande y'umugezi witwa Hantan River, umugezi wo muri Korea. Batangiye kumva umutwe barya ndetse bumva n'imikaya cyangwa se inyama mbese z'umubiri zirimo zirabarya, bafite uburibwe budasanzwe, batangira no kujya bava amaraso mu nda, bakavira mu nda, habaho ububabare bw'umugongo, mbese bagira n'umuriro udasanzwe. Abasirikare bagera ku 3000 ariko ntibabasha kumenya ngo ni iki cyabiteye. Ntabwo babashije gusobanukirwa ibyari cyo, nyine bumvishe ko wenda impande byo gutura impande y'umugezi ari ibintu bituma abantu mbese bagira uburwayi bugiye butandukanye, ntibabyitaho cyane, babigira ibintu by'imikino. Bakimara kumva bimeze bityo rero, urumva byari ngombwa n'abasirikare, ngira ngo murabizi ko baba bafite abaganga babagenderera hafi ndetse n'abandi baganga baba basigaye. Barateranye rero bagira inama, babyigaho kugira bavumbure ngo ni iki kiri kuba ahangaha kuri Hantan River. Bakomeje kugenda bakora ubushakashatsi, ariko wibuke ko bari batarasobanukirwa ikiri kuba. Mu 1976 uwo bita Dr. Ho Wang Lee yaje kuvumbura iyi ndwara aho iri guturuka. Yabigenje ate rero? Yafashe imbeba ayikoraho ubushakashatsi, abona imbeba irwaye nayo iyi ndwara cyangwa se yitwaye ifite uburwayi yabuvumbuye mu mbeba cyangwa se mu bihaha by'imbeba, ahita yita ngo Hantan virus. Ahangaha yari ubwa mbere ivumburwa ku isi, yavumburiwe muri Korea ndetse itangira mu basirikare ba UN aho bari bakambitse hafi y'umugezi witwa Hantan River, maze iyi ndwara nayo ihita yitwa Hantan virus cyangwa se virus cyangwa iki cyorezo yita cyitwa Hantan virus. Uyu mudokta
witwa Ho Wang Lee niwe wari ubaye uwa mbere kuvumbura ibijyanye n'iyi ndwara. Mu bijyanye noneho rero n'ubwa kabiri kongera kugaragara yagaragaye mu 1993, aho ngaho n'indi nshuro ya kabiri iyi ndwara yari yongeye kuvumburwa. Yavumburiwe hehe rero? Aho yavumburiwe nta handi ni muri USA cyangwa se muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bitandukanye cyane n'uburyo yari yagaragaye, yongeye kugaragara nanone muri Amerika cyangwa se muri USA mu 1993. Muri Amerika rero yaje kugaragarira mu mfuruka za Amerika, ahari hahuriye cyangwa se ahabaga abava muri Mexico, Arizona, Colorado ndetse n'abahuta. Aho bari bahuriye, aho bahuriraga cyangwa se aho bari batuye, niho iyi ndwara yigeze kongera kugaragarira. Nanone yagaragaye yafashe umwana w'imyaka 19, ndetse ntabwo yari we wenyine gusa, ahubwo noneho yari umusore w'igihagararo, umusore umeze neza, ndetse ahita apfa hadaciyemo iminsi mike. Nkuko nabwiye indwara yica mu gihe gito cyane, maze rero bititeguye ndetse ndetse byari bitunguranye cyane. Yaje gufatwa ibihaha bikajya bijengamo amazi, ndetse n'umutwe n'umugongo no kubabara k'umubiri mbese bisanzwe, hanyuma ahita apfa bidatwaye igihe kirekire. Bityo rero na fiance we nawe ahita yanduzwa iyo ndwara n'uwo musore nawe, bityo nawe ahita apfa. Ni indwara idakina, nta mijebeko iyigira, mbese ni indwara itagira imikino, iyo yagufashe ihita ikurangiza. Haciyemo ibyumweru bike rero nabo muri CDC nabo bahise batangira kubona iyo ndwara, maze iyo ndwara irabataka koko. Bidatinze iyo ndwara yahise yitwa Cinnabar virus, yongera kugaragara muri Spain, aho batigeze bayita izina na rimwe, bayirebesheje amaso gusa bakanumirwa. Noneho ikaba yari irimo yanduzwa rero binyuze mu mbeba yitwa deer mouse, ni imbeba y'ubwoko bwo muri deer. Mu bushakashatsi bwakomeje kugenda bukorwa n'abaganga bagiye batandukanye bo mu bihugu bigiye bitandukanye b'inzobere, bakomeje kugaragaza ko uburwayi cyangwa se iki cyorezo cyaturutse mu mbeba zigiye zitandukanye, cyangwa se ibyo bita rodents. Iyo bavuze rodents rero haba harimo imbeba izo mu nzu n'izo hanze, izo mu babati ndetse n'izororwa, ndetse hakabamo n'inkwavu, mbese utu tunyamaswa tuba ubwoko bwo hasi n'ifuko zisangwa muri rodents. Hanyuma rero kuzirinda ni gute? Yandura ite rero? Binyuze mu buhe buryo? Abashakashatsi bakomeje gutangaza ko iyi ndwara ishobora kwanduzwa binyuze mu matembabuzi, nk'abantu bakomeje kugenda bakinisha utu tunyamaswa, bakora ku bwatsi zariyeho nk'inkwavu, cyangwa se bakagenda barya nk'ibiryo zariyeho, mbese mu bintu by'imikino. Ndetse ishobora kwandura nanone binyuze mu nkari z'imbeba yanyaye nko mu biryo, cyangwa se ukabona nko gukubura nk'ahantu hari ivumbi, imbeba ikaba yanyaye mu ivumbi, ukaribuze kugira gute gukubura rigatumuka, buriya buryo rigenda rizamuka, ngo burya nabyo bishobora gutuma wandura iyi ndwara mu bintu by'imikino. Hari n'abandi bantu nabo bakomeza gukinisha utunyamaswa, bakora mu kanwa, bagira gute badukorakora, twaba twaregatanye cyangwa se byagenze bite, mbese binyuze mu bintu by'amatembabuzi, cyangwa se mugenzi wawe akaba yarayanduye nawe akayikwanduza. Impamvu rero turi kuri iyi nkuru ni iyihe? Nuko iyi ndwara nanone yongeye kugaragara muri uyu mwaka wa 2026. Ubu tuvugana iyi nkuru aho isohokeye, hari ikintu gikomeye cyane cyabaye, aho ubwato bw'abakerarugendo cyangwa se ubwato bwa ba mukerarugendo bwari burimo butembera mu nyanja bita Antarctica Ocean, akaba ariho ubu bwato bwaje gusangwamo iyi ndwara ku rwego rwo hejuru rudasanzwe, aho abantu bari barimo hagapfa umusaza w'imyaka 75, yamara gupfa bityo hakaza gupfamo n'abandi bantu babiri, abandi nabo bagahita bafatwa ako kanya. Iyi ndwara ifite speed idasanzwe, hanyuma nabo bakaremba. Abadokita bari barimo cyangwa se abadokiteri ndetse n'abandi baturutse hirya no hino bagahita bita kubwo bwato, bagatangira kuvura aba bantu. Ndetse
ubu bwato ntabwo bwemerewe kuba bwaparika mu gihugu icyo ari cyo cyose, cyangwa se ngo abantu babe bavamo bagire communication n'abandi bantu bari hanze. Bari kwitabwaho kugira ngo barebe icyo bakora. Aba bantu bapfa muri ubu bwato bagashira, bavurwa cyangwa se bagakingirwa akagira ikibaho mbese kigaragaza impinduka, ariko nta muntu wemerewe kuva muri ubu bwato, nta n'umuntu wemerewe kujya muri ubu bwato kugira ngo bube bwagira aho butemberera bitewe n'iyi ndwara yagaragaye muri ubu bwato. Abitabwaho bari kwitabwaho muri ubu bwato, ariko nta muntu wemerewe gusohoka muri ubu bwato uretse abaganga bari kubitaho bonyine. Ni ikintu cyateye abantu ubwoba, ndetse aho bafite ubwoba ko hari abandi basohoka batorotse, aho byagaragaye ko hari n'abongereza babiri nabo bamaze kuba bafatwa n'iyi ndwara, bari kwitabwaho mu bitaro. Ndetse iyi ndwara isa n'isaha ya spreadingwa cyangwa se ikaba yakamamara ikagera mu bihugu byose bigiye bitandukanye, udakuyemo natwe ahangaha mu Rwanda ndetse no mu bindi bihugu bya East Africa. Nyaboneka mube maso kandi mwirinde. Wakabaza ngo ese wayirinda ute? Mwakirinda iyi ndwara binyuze mu gutega imbeba ziri mu nzu zipfa mukizica, cyangwa se mukaziba imyanya yose, cyangwa se mugafunga imyenge iri mu nzu zanyu mushobora kuba mwakeka ko yakishamo imbeba cyangwa se yabamo imbeba. Mu gihe muri guteka cyangwa se mwasigaje ibyo kurya, mukamekinga sure ko bifunze neza bikavarinze fresh. N'igihe mugiye kurya mukoza amasahani, kuko ntago wamenya niba imbeba zayaririyeho zayihagaritseho ngo zibe zasizeho ubwo burwayi. Mukirinda ndetse mukabwira n'abana banyu kudakora mu kanwa cyangwa se mu minwa y'udusimba tugiye tubonetse twari twose turi hafi y'ingo cyangwa se turi mu rugo tugiye tubonetse, no gutobatoba ubwatsi cyangwa se ibiribwa by'ayo matungo yanyuma mufite mu nzu. Murakoze rero, mwari muri kumwe na Rukundo Alex, aho duhurira ahangaha kuri Mateka TV tukabona ibintu bishyashya bigiye bitandukanye. Ciao ciao, reka duhure ikindi gihe tubabwira aho iyi ndwara izabigeze, ndetse n'ibindi bisobanuro bigiye bihagije bizakomeza kugenda bitangwa kuri iyi ndwara. Ndetse ntiwibagirwe gusharinga iki kiganiro ngo kigeze ku bantu bo hirya no hino nabo babashe kuba birinze. Ntabwo ari buri wese wagize amahirwe yo kumva iki kiganiro nk'uko wayagize. Gerageza usharinge cyangwa ugisunike kuri bagenzi bawe nabo babashe kuba bagisobanukirwa ndetse bacyumva. Ushobora gukoresha WhatsApp cyangwa se izindi mbuga nkoranyambaga, cyangwa ukababwira kuvizitinga cyangwa se gusura Mateka TV kuri YouTube. Murakoze cyane.